ishobora kubona umwe mu bakinnyi bo muri APR babiri ngiye kwabwira yitwa Ombolenga Fitina ndetse n'uwitwa Christian Fitina APR iyo ni breaking news yes yamaze kumenyesha ko batazakomezanya Rugage, je suis animé à Mulukum Yuka, à la Zakuiram Burafte de Seninchi, à Kunirango, Yamazakarako, Nio Yukanye, Wamuchimas, Minsa Fujisha, Banyagwanda, Rakum Pramu Rana Muganda, Nomachinio of Tibitago Jinch, Nomachinio attended him, Jomachinio was Sezo, Chani, Nomachinio Snipto Jinchu Navitano, Kabadi, Ani, Eli Jarero Mianija Gose, Kukas Gomet and Yakoze, Jacurangira, Ugani, Biava, Yagati and Rio, Bitavaya, Arikumero, Hanuma. Ikipe ya police birangira ari imwe gukanye yamaze gusinya wenda details nyinshi kubijyanye n'amasezerano yasinye muri police reka rugaju ayiduhe neza uko operation imeze twagiye good reka twihute kuko dufite ibintu byinshi rero sport amavubi mu byukuri abanyarwanda iyi minota 20 ngiye kugerageza kwikoresha mu buryo ibintu byose tubinyuramo gutangira rero ni muri police umukinnyi ani Elijah nkuko mbikesha ajawe emifaya twavuganye muri iki gitondo ku isaha y'isaa 3 n'iminota 25 kugera ku isaha y'isaa 3 n'iminota 40 ninjira muri studio yamumfirimye ko ani Elijah yaguzwe n'ikipe ya police atangaho miliyoni 40 z'amanyarwanda abishyura miliyoni 20 muri Bugesera yari sigaje sezo imwe y'uyu musore yaragifite mu mwaka hanyuma izindi 20 zijya muri agency y'umukinnyi no kuvuga ngo zigabanywa hagati y'umukinnyi na hagati y'umukinnyi na ajawe uko bagabana ubwo ajawe ni emifaya ni wa mugurishije namaje ni polisi yagize igitekerezo cyo kugura uyu mukinnyi ryari arambira ngo akiva muri Nigeria bagize igitekerezo cyo kuba bamugura ariko baravugaga ngo mutu hakine na duprova tuzabona kuvugana iby'amafaranga byasaga nabo bavuga ngo twamuha umushahara ariko nitwamuhereza rokritoma sinzi niba ubyumva Lorenzo byari kugira ngo birinde ikintu cyatuma mutanga amafaranga wenda bakazasanga ari flop cyane ko akunda kuva abakinnyi benshi amaflop muri nyazo wa Afrika na waravuga ati oya ntago bishoboka niyo mpamvu amwinjije muri Bugesera Bugesera yemera kumugura nyine ari yashakaga n'amafaranga bintu yavuze ko byavuvanye muri Nigeria no gushaka amafaranga ntabwo ashobora gusinyira ikipe itamuha amafaranga aho rero kuko Bugesera yemeye kumuha amafaranga faza rirangiye polisi yabonye ubushobozi bwe inamushaka mbere yo gushaka umusore witwa Peter Agbrevoro muri Musanze burya ngo kuri lista yabo ababwiraga emifaya ngo duhe ani nabura ubone kudushakira uyu musore Peter yambwiye ngo icyatumye mbanza Peter ni iki Peter League proof yaramaze igihagaragara mu shampiyona y'umwiza cyane yaramaze imyaka ibiri myiza icya kabiri yaravugaga ati narabibonaga yuko ani byaba byiza cyane mbanje kugaragaza neza ubushobozi bwe hatonda endwa kuko ni logika yumvikana ni umukinnyi wigaragaje igice cya sezo ninjye kumeza ibiganiro barampa amafaranga make reka gume muri Bugesera agaragaze neza icyo ashoboye shampiyona yose mba nzabone kumugurisha nitonze hanyuma aba bandi bo bazi neza ubushobozi bwa Peter kuko yarabigaragaje muri Etoile no muri Musanze kuba bamugura amafaranga agaragara byo birumvikana nuko yahisabwe ati ushobora kuboneka ni Peter bagura Peter araza abafasha gutwara igikombe cy'ubutwari ahita avunika niko byagenze ani nyuma aza guhita nawe batangira ibiganiro se zirangiye ibiganiro yabigiranye n'inzego nkuru za polisi y'igihugu nemvuga inzego nkuru za polisi ugere ku mwozi wa polisi y'igihugu baricaranye sigi baramubwira bati namahoranye ntabwo ari aho byari kuri evo ya mashami gusa oya mashami yagaragaje ko akeneye umukinnyi icyo yarakigaragaje ariko emifaya amaze kugera ku rwego rwiza ku buryo ni umuntu wageze ahora n'inzego za polisi zo hejuru baramubwira bati twashimye uburyo uri umuntu ubona abakinnyi beza dufasha uriya musorazi wacu Rayon Sport mu minsi ya nyuma ngo mu bwiyunge bwabaye hagati yitwa Haji Kanyabugabo
na Perezida wa Rayon Sports Jean Fidèle haje Kanyabugabo yabwiye Perezida ngo reka MFA dufashe kubona Anne Elijah ngo nje ndanatanga ibihumbi 30 by'amadolari mbiguze Rayon Sports mbiguze mbigurize Rayon Sports hanyuma ngizabinyishyure Perezida arambwira ngo turakwishyura nyuma y'icyumweru kuko hari hategereje miliyoni 68 zigomba kuva muri Tap and Go babantu basinyanye bo kubakorera ibintu by'amakarita y'abanyamuryango banategereje miliyoni 120 zigomba kuva muri Skol ayo mafaranga amaze no kuhagira ndaje muri Rayon Sports ndahita nkomerezayo uko byagenze rero ayo mafaranga kuko ngo yabonaga umushinga wa polisi ukuntu wubakitse abona n'inyungu zirimo yahisemo kumukenya amahereza ikipe ya polisi. So mugu konfirima rero iyo transfer yambwiye yuko nta kibazo afite kuba afite abakinnyi babiri bose babataka mu ikipe imwe yaba ari Peter Abrevoro ndetse na Ani yarageze kunganiriza ambwira uburyo bashobora gukina na muri ikipe cyane bose babanjemo cyane Ani rije bashobora gukina nk'umupivo agakina mu bitugu bya Peter Abrevoro kimwe no kora bisaba akina nk'umupivo yego ngo gusatirize bwa buryana buteye ubwoba ibyo rero yabinkonfirimye amaze kubinkonfirima byanteye guhita fungura page yo muri Rayon Sports gwamo Rayon Sports uko ibintu bihagaze ngiye kwakorera part 1 kugira ngo twumve rugangura hanyuma duhite tugera n'umwanya kuza kumva amavubi kuko rugangura araduha amavubi mpita nkomereza amavubi Rayon Sports umukinnyi witwa Muhajiri Hakizimana ngiye kuvuga kuri transfer gusa andi makuru nyaba ndayababiki ndayababiki part 1 Rayon Sports part 1 igiye kuvuga kuri transfer heavyweight gusa abakinnyi bani ntabwo ndi bujya mu bintu bito bito bindi tuzagira umwanya Muhajiri Hakizimana ntabwo yari yasinya amasezerano ya police Muhajiri Hakizimana ntabwo ashaka gusinya muri police Muhajiri Hakizimana ategereje call ya Rayon Sports Muhajiri Hakizimana aravuga ko Rayon Sports niyo mukenera agomba kwisinyira inama bakuru be bamugiriye baramubwiye ngo ufite imyaka 30 nutareba neza mu myaka 3 iri imbere urabugeze muri za Musanze no mu Magaju you need a big team ni kimenyimenyi rebura kandagira muri equipe nationale ugasezererwa kuri liste ya mbere bivuga ngo icyubura niyo hype niyo equipe premiere ituma abantu bagoza mu jisho bagutekerezaho ndetse bigatera n'ubwoba abantu kuba bagukatinga muri equipe nationale kubera ko umukinnyi yakoze ibitego 10 muri iri agatanga assist 25 muri iri ndakora rero umutoza nationale ntabwo amusezerera ariko who cares kubura umukinnyi wa police no one cares baramubwira ngo rwana no kutareba amafaranga gusa urebe na kariyeri yawe Rayon Sports ntiravugisha Muhajiri ariko Muhajiri arambuye amaboko arayateza aravuze ngo Rayon Sports we mvana muri aka kangara tete ka police ntereka ku ikipe y'umuturage ari amashyi yabareyo naziri ya ngoma naziri ya ndirimbo bakunda reyo naika bakunda ibere ku mukino shimisha n'ubundo akunda yakunda reyo dukunda re izo ndirimbo Muhajiri mu matwiye kuri ziri ya passe kisu zimwe zikeba sire yo sipori za kina nuzayoberana uzumva kagoma karirimba uzumva umurisho n'umuhamizo tubikesha reyo sipora ye iyo kipe y'abanyarwanda ye arabikunda aravuga ati arashaka murera nk'utarigeze akina umupira kuva yabaho Rayon Sports nahayeho gufata icyemezo nambutse nagiye Rayon Sports ishobora kubona umwe mu bakinnyi bo muri APR babiri ngiye kubabwira yitwa Ombolenga Fitina ndetse n'uwitwa Christian Fitina APR iyo ni breaking news yes yamaze kumenyesha ko batazakomezanya nubwo ayifitiye umwaka ngo bazamworoheza gushaka ikipe ekipe zamwifuza kibazayihenda ariko ibibazo ngo yagiranye n'abantu bo hanze ya ekipe APR ntishaka ko ibigaragaramo APR nshya ya Colonel Charles Karasira kikeneye ikintu na kimwe kisiga isura mbi ugaje urakunganiraga Ombolenga Fitina ari ku isoko Ombolenga Fitina APR yamubwiye yuko agomba kugenda ndetse na Christian APR yamubwiye ko agomba kugenda abo bombi bababwiye ko bagomba kugenda ibyo rero kuko bari ku isoko nk'abandi bose Rayon Sports ngo iratekereza ko cyane cyane kuri Christian kubaganije
yamaze gusohoka muri Rayon Ganisha agomba kujya muri police niyo mpamvu bishoboka cyane ko Christian yazajya muri Rayon Sport umburenga ngo cyo bari gutinya nuko akuze ko atafite imyaka iri hejuru dufite Seromogo nubwo Didier yagiye Dubai baravuga bati twashaka undi mwana mutoya uza gusigariraho Didier akazagisimbura na Seromogo ahubwo tukagura Christian ukiri mutoya akaza ku ruhande rwo kuri gatatu ubwo ngubwo gusa Christian wenda arashaka police ngo niyo bari kugirana bimeze neza cyane police mu gihe cyashize ngo yari yamuhaye miliyoni 8 arayanga avuga ko ari amafaranga make Rayon Sport ikavuga ngo na amafaranga yego n'abakinnyi bo muri APR amenyereye ubuzima bwiza atari ko amafaranga police itanga ku banyarwanda na Rayon Sport shaka kwa yayatanga katwanze twumve rugangura tuze tugaruka Axel waramutse meze neza muri Cote d'Ivoire waramutse neza cyane ruvyanga n'abavandimwe riga ni ndetse na Iberia na mahoro turaho tumeze neza hanyuma umukino uri ku munsi w'ejo kuwa kane ariko ku ejo hashize mwakoze bakoze imyitozo abakinnyi ikipe y'igihugu amavubi ni imyitozo wakurikiye ni imyitozo itanga ikihe cyizere uyu nkijisho ry'umunyamakuru ni imyitozo mu byukuri wabonye imeze gute utunyuriyemo igihe cy'umunota umwe urakoze cyane imyitozo ari meze neza ni imyitozo yabaye ku munsi w'ejo iberaho bita kuri Lycée Notre Dame de Cocody ni ikibuga cy'imyitozo ariko cy'ikigo cy'ishuri nk'uko mubyumva mu nyito y'iryo zina Lycée Notre Dame iherereye muri iyo komine ya Cocody hano haba amakomine nyabazi amakomine ni ukuvuga ngo haba hakubiyemo amavillage menshi cyane ahangaha muri Cote d'Ivoire imwe muri village zikomeye cyane rero hano muri komine yo Cocody ni imwe muri komine zikomeye cyane kubera ko niho haba hafi ibintu byinshi bikomeye hano muri Cote d'Ivoire ni habo no haba presidence niho haba ya stade izaberaho umukino ku munsi w'ejo ya stade Félix Houphouët-Boigny n'ibindi byinshi cyane niho haba icyicaro gikuru cya BAD ibintu nk'ibyo byose ngira ngo rero biherereye aho ngaho niho bakora imyitozo ku isaha y'isa kumi rero ni ikibuga cyiza cy'ubwatsi bwiza cyane mu by'ukuri budatandukanye n'uburi muri stade Félix Houphouët-Boigny nyine hazabera uwo mukino n'abakinnyi bagera kuri 24 rero muri 25 bagomba kuba bari kumwe n'ikipe y'igihugu ku mukino w'ejo kubera ko twari tugitegereje uwitwa Jojea Kwizera 24 nibo bakoze rero mu by'ukuri imyitozo ya tactique birumvikana umutoza agerageza kureba uburyo ashobora kuzabakoreshamo ku munsi w'ejo wabonaga morale y'abakinnyi rero iri hejuru cyane mu by'ukuri urabona ko bafite akanyamuneza baravuga bati twiteguye kuzitwara neza imbere y'ikipe ya Benin ku munsi w'ejo kijyanye n'imyitozo nicyo navuga wabonaga ko umutoza Spitler amabwiriza cyangwa se bazumvaga neza bakazishyira mu bikorwa hanyuma ibijyanye na 11 ashobora kubanzamo tuzabaganiraho ku munsi w'ejo kuwa kane mu kiganiro rw'imikino cy'ejo ariko noneho gahunda y'uyu munsi tugiye gute dusoza tubwire gahunda y'uyu munsi ku mavuri nibyo mbere ko dusoza reka manze mubwire ko witwa Jojea Kwizera yaraye ahageze ibyo abantu bakomeje kugenda babyibaza n'usohokera muri Rhode Island muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika yahageze amasaha hafi saa 10 z'igicuku cyangwa se z'igitondo niko navuga yazanye n'indege ya Royal Air Maroc niyo yamuzanye imugeza angahe ya Abidjan yagiye kwakirwa na team manager w'ikipe y'igihugu yitwa Emery Kamanzi navuga rero ko uyu musore uyu munsi ntabwo nabizeza ko rwose ashobora kuza gukora imyitozo nk'iy'abandi ntabwo byashoboka urumva mu rukino muri Amerika akaba hageze mu kanya gato cyane kashize amasaha y'isaha 10 araza kuruhuka amahirwe menshi ubwo ngubwo nuko twazabona umusaruro we cyangwa se umutahe we ku mukino wa Lesotho muri Afurika y'Epfo ariko kuri uyu mukino w'ejo umuntu agiye kuvuga ngo uyu muvandimwe Jojea azakoreshwa abagiye kubeshya urumva arananiwe cyane hanyuma rero gahunda y'uyu munsi uko iteye uyu munsi ku isaha y'isaa moya n'ubundi kuri stade Félix Houphouët-Boigny haraza kubera imyitozo bijyanye nyine isaha umukino uzaberaho kubera ko umukino uzaba saa moya zo muri Cote d'Ivoire bizaba ari saa 3 z'i Kigali haraza kuba n'ikiganiro n'abanyamakuru ku isaha iyi saa 12 n'igice kiza kuba cyabanjirijwe n'ikiganiro n'abanyamakuru nanone ku isaha iyi saa 11 n'igice ubwo mu kanya gato cyane ku isaha iyi saa 3 n'igice za ngahe ya Abidjan ubwo abasore bagiye gufata ifunguro rya mu gitondo hanyuma saa 4 haraza kuba icyo bita pre-match meeting noneho ni inama iberamo mu by'ukuri byinshi cyane aho
abategura umukino ibirimo komiseri w'umukino ibirimo ushinzwe itangazamakuru ibirimo abakit managers b'ama equipe yombi akaba rero ari cyo naba mbabwiye gusa kurande rw'abafana cyangwa se rw'abakunzi b'ikipe y'igihugu nabo bariteguye community y'abanyarwanda babangaha muri Cote d'Ivoire ndetse n'iy'abarundi bose biteguye gushyigikira ikipe komosi wejo ndetse ugashyiramo na konsera y'u Rwanda ugashyiramo n'ibikorwa biri gukurikiranwa na ambasade y'u Rwanda nubwo ifite icyicaro muri Ghana ariko ubu ambasaderi wacu muri Ghana Rosemary ni nawe ufite Cote d'Ivoire mu nshingano ibyo byose rero biri gukurikiranwa ndetse n'abayobozi haba Richard Mugisha ndetse na Camarade baje bahagarariye iyi delegation bari kubikurikirana kugira ngo barebe uburyo abanyarwanda ndetse nawe n'izindi z'abafandimwe z'abarundi bazakurikirana umukino nta kibazo n'iki hanyuma unyemerere uvuga tureze ku kintu ejo rigane yarakimbajije amasogonda make n'abandi bantu benshi bari kubyibaza byahantu umupira ushobora guca yego nukufuwa ngo kumusi wejo ikipe ya Bene bayigiriye impuhwe noneho niko navuga ko ariko nari nababwiye yuko kuva baza ku munsi wo kwa mbere w'icyumweru gishize bari batarakora imyitozo ariko ku munsi wejo bakoze imyitozo amasaha ahiri saa 11 n'igice bakorera igihe gitoya muri iyi stade nyine stade Felix Ufete Bwanyi ariko hagaragaye Obivani za televiziyo ya Cote d'Ivoire bayita RTI radio diffusion television ivoirienne iyo RTI rero ngira ngo basanzwe bakurikirana hirya no hino cyane cyane kuri Canal Plus bajya bayibona icyo dusigaje kumenya ese abantu bari hanze wenda ya Cote d'Ivoire cyangwa se Bene wenda bijyanye na technique bazemererwa kuyireba reka tutegereze turebe ariko ibyo bimodoka rutura kabuhariwe bya televiziyo ya Cote d'Ivoire birahari byiteguye kwerekana match nibo bazakora production ubwo icyo dusigaje kumenya ese abantu bazayireba ariko dukomeje kubikurikirana amahirwe arahari menshi cyane wenda niba batanayireba gutyo kuri televiziyo turaza kubashakira amalink twaze tuganira na Nkubito nawe n'umwe mu bantu bakomeye cyane n'umunyarwanda uhagarariye abasifuzi muri ufite ibyo ashinzwe mu bijyanye n'imisifuzi muri CAF ubu afite ashinzwe abasifuzi bo mu gice kivuga igifaransa muri FIFA ariko abashinzwe na development y'abasifuzi muri FIFA iyo department yabamo yahoze atubwira ko dushobora kuzabona amalink abantu bareberaho umupira urumva rero amahirwe yo kubona umupira ari ku kigero cyo hejuru nicyo naba mbabwiye murakoze cyane tugushimire Tonto Axel murakoze namwe good murakoze cyane Rugango murakoze cyane gatumushimire yaba reyo yaba amavubi ndabona kubikora byabaye pe uvuga ibyihutirwa muri Rayon Sports n'amavubi ibyo ufite byo tugakora kandi noti tatu rugaju amavubi azakinejo yazakinejo urubuga imikino ruba buri munsi nta kibazo azakinejo ni muri kasosi ibintu bya Rayon banyarwanda banyarwanda twemeranye ibintu by'amavubi n'umuntu azakinejo ni nabwo tuzaba dufite kuyakora aho analyse bihagije ni mureke amavubi tuyabikira ejo ejo nagwa nari mpanze akazi uzaza mu isaha ya kabiri nzaza mu isaha ya mbere kuri Rayon reka dusoze amavubi nako dusoze Rayon amavubi tuzayakoresha Rayon Sports hari abantu baravuze ngo abakinnyi aperi yarekuye yatangiye kubaganiriza no bari ku isoko ariko iyo myanya Rayon yatakaje abakinnyi kuri gatatu gana ijuru nibagiye kujya muri polisi Didier akaba yaragiye Dubai nabo Rayon Sports ishobora gutekereza nyine kuba yabazana kuko Didier yaragiye igisihego Didier yaragiye Dubai hanyuma umuntu witwa Majari w'abantu bamaze igihe bamwibazaho Majari we yasabye guhura na perezida wa Rayon Sports ari babiri aravuga ati nabonye mwarandakariye muvuga ngo nanze gukina ngo nanze ibyo kwivuza n'ibindi aravuga ati ariko ikibazo mfite ni uko iyo nkandagiye mu kibuga ndibwa ati ubwo rero hari ikintu kibitera byanga bikunda sinaca ku ruhande ni umuntu usa n'uvuga ko ari nk'ibintu bamuterereje aravuga ati rero ni mumpa amafaranga yitse indege ntarenge i Burundi ndebe ko nanakwivuza ariko umwaka utaha ndabizeza ko nzaba ndi tayari gukinira Rayon Sports yanahise agura jezi 15 agomba gushyira abantu mu muryango we i Burundi twarayivuganye kabisa twarayivuganye arambwiye ati njye nditeguye nta kipe nishaka kujyamo rero niteguye kwikinira ku gitaha ibyo byatumye transfer y'umukinnyi yitwa Niyonzima Olivier Sef muri Rayon Sports iba off Rayon Sports yatekerezaga ko Majaro nakorogana
bashobora kuzagura safe ariko kwa ko majari w'ibiganiro ajyanye na president byagenze neza umwaka utaha ni umukinnyi uri kuri liste ya Rayon Sports nk'umukinnyi zakinishwa kandi kuki president Jean Fidèle mbere yuko nyuma yuko majari wagiye Burundi ntibongeye guhura bahuye mbere yuko agiye Burundi Jean Fidèle yagiye muri Rayon Time avuga ko abare badakuye kwizera cyane majari wa ahubwo arekomanda ko bagurundi umukinnyi ku mwanya we kuko akenshi ni habwira itagiye rikunda yego Jean Fidèle cyamukoze uko rero baraganiriye ubwo rero yagiye Burundi n'ugutegereza kureba uko bizagenda dossier ya gatatu ni ya Muhire Kevin ubwo ni patwani nuko ngiye kwisoza navuze ko mugakwa kinyi banini n'ejo tuzagira kwa Tanzania bura dossier Muhire Kevin Muhire Kevin gaje tureka munsi wejo n'umutoza amavubi mu munsi wejo n'umutoza ufite ibintu bye mu munsi wejo abakinyi Rayon Sports abanyamahanga ngomba kugura mu munsi wejo ibijyanye mu munsi Rayon Sports ibya Rayon Day mu munsi wejo Rayon Sports n'ejo amavubi n'ejo ufite ndayimena mu ifirimbi ndabaza cyane ndabashimiye mwese mukomeze mugira umunsi mwiza kandi mutwanya umwanya wabaye mutu twakira mu munsi